umuntu ashobora kuza akerekana ibintu bitari byiza ufite byiza kuko atabyerekana ni karibu rero niba ufite icyo ushaka kwerekana niba ufite ushaka gushimira mushimire bityo bizatera imbaraga n'abandi zo gukora ibyiza niyo kuku muraho murakomeye ndizera ko muri bose mumeze neza nange meze neza ndashima Imana hari hashize igihe kinini cyane ntagaragara kuri kamera ariko ubu nagarutse naje nzanye chaîne yanjye nshyashya yitwa Olaf Sauda ni chaîne tuzajya tureberaho ibintu bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi tuzajya tureberaho ibijyanye n'ubwiza kwiyitaho kwita ku ruhu rwacu tuganire n'abantu batandukanye babizobereyemo turebere hamwe ugutegura ushobora gutegura inzu ushobora gutegura icyumba gutegura muri rusange ko gutegura harimo ibintu byinshi byinshi cyane n'ubwiza harimo ibintu byinshi ntabwo twazabiganira ngo birangire ariko muri bikeya nzi nzagerageza kubibasangiza mbashakire n'abantu babizobereyemo kundusha namwe ababizobereyemo cyangwa ababizi kundusha ni karibu iyi ni chaîne ifunguye ni urubuga rufunguye kuri buri wese ufite ibyo yasangiza abanyarwanda ufite ibyo yasangiza abandi badamu cyane cyane abakobwa iyi ni chaîne yacu kugira ngo twige duhugurane mu bintu bitandukanye yaba ibijyanye n'ubwiza yaba ibijyanye no gutegura mbese ni byinshi mbahishiye kuri iyi chaîne yacu mise ntangira mbabwira ibya chaîne sinabibwira njyewe nitwa Mushambakazi Nshuro Sauda ndubatse ndi umubyeyi w'abasore babiri ndi umubyeyi w'abahungu babiri ndi umunyarwandakazi wavukiye wakuriye mu Rwanda ubwo ibindi ni ibihe kuri iyi tradition ndi umuyisilamukazi nk'uko mubibona nk'uko mubizi ndumva uwo ari we njyewe uwo ni we njyewe mu magambo make avunaguye ibindi tuzagenda tubirebera hamwe uko iminsi itambuka ndi umudamu ukunda gutegura ukunda ibijyanye n'ubwiza nk'abadamu benshi kuko muri kamere y'abakobwa cyangwa y'abadamu habamo icyo kintu cyo gukunda kwiyitaho gukunda kwita kuho tuba kubitugaragiye muri rusange kuba kubitugaragiye ku byo tubamo kwita ibyo rero nibyo nkunda nibyo nshaka kubasangiza nibyo nshaka ko tuzajya tuganira tuzajya dusangira umunsi ku munsi muri bikeya nzi nzagerageza kubibasangiza namwe abafite ibyisumbuyeho kundusha ni karibu uru rubuga rurafunguye kuri buri muntu wese ushaka kugira icyo dusangiza kugira icyo asangiza abanyarwanda ku bijyanye n'ibyo nabwiye ndetse n'ibiruseho nababwiye mu nshamake mu magambo avunaguye ariko iyi ni chaîne izagicaho ibintu byinshi bitandukanye ni karibu rero tubane tujye tubana umunsi ku munsi niba wifuza kureba video nzajya nshyiraho wakora subscribe ugakanda n'akazogera kugira ngo uzajye ubasha kureba video nshyiraho umunsi ku munsi mbahishiye byinshi ni ukuri ndanyotewe kubasangiza ibyo nzi n'ibyo ngenda niga umunsi ku munsi ni karibu tuzajya tubana muri byinshi ndetse nko ku bantu bifuza kugira abantu bashima ushobora kuba ufite nk'umuntu ushaka gushimira wakugiriye neza mu buzima bwawe warabuze uko wamushimira bigaragara ku karuhande ariko navuga ni karibu ushobora kumuntumaho namugushimirira twamutungura wowe icyo usabwa ni ukunyandikira nzashyiraho nimero yanjye ushobora kunyandikiraho njye mbatungurira abantu ushaka kugira uwo ushimira ushaka kugira uwo usaba imbabazi nabyo bibaho ese niba
abantu bavuga ngo kuki ngo ujya kwishyira ku karubanda. Hari igihe umuntu aba yaragukoreye ikintu gikomeye ku mutima wawe, ukumva kumushimira, murakoze. Murakoze ni ijambo ryiza kandi rikomeye ku muntu, ariko ukumva murakoze ndi ukubwire njyenyine ntabwo bihagije. Ngomba gusangiza isi yose, ngomba gusangiza abantu benshi icyo wankoreye kugira ngo numve ko nyuzwe. Hari abantu baba bameze gutyo. Umuntu yaragukoreye ikintu kirenze, ariko ukumva kumushimirira mu ruhame, nibyo byakunyura. Warabuze wenda aho ubicisha, iyi shene nabyo izabigufashamo. Ushimire umuntu mu ruhame, ushimire wumve unyuzwe, wumve. Ese niba abantu bashobora gukora ibintu bibi mu ruhame, kuki tutakora ibyiza mu ruhame? Niba umuntu ashobora kuza akerekana ibintu bitari byiza, ufite ibyiza kuki atabyerekana? Ni karibu rero. Niba ufite icyo ushaka kwerekana, niba ufite ushaka gushimira, mushimire, bityo bizatera imbaraga n'abandi zo gukora ibyiza. Niyo mpamvu iyi shene yanjye nayise All Love. Ni All Love, ni urukundo gusa. Turagenzwa n'urukundo gusa aha ngaha, nta kindi. Turashaka positive vibes. Positive vibes gusa, ibintu bibi urwango turarwamaganye. Icyo dushyize imbere ni ukubaka isi yuzuyemo urukundo, isi yuzuyemo abantu bagira neza, isi yuzuyemo abantu bashimira. Umuntu ashaka kukugira neza ariko umutima ushimira ukabura. Turashaka kubaka u Rwanda rwiza, rwuzuyemo urukundo, rwuzuyemo gushimira. Iyo ushimiye umuntu buriya bimutera courage, bimutera courage n'abandi bari inyuma bakabona ko kugira neza biracyariho. Kugira neza buri wese yabikora. Nicyo tugamije aha ngaha. Ufite umuntu ushaka gushimira, ufite umuntu ushaka gusaba imbabazi, ufite umuntu ushaka gutungura, nabyo bibaho. Ushaka gutungura nk'umukunzi wawe, umubyeyi, icyo usabwa ni ukuzatwandikira tukabigufashamo. Rwose turahari ku bwanyu. Ni karibu, nimuze tubane kuri ino shene All Love Sauda. Ndabanyotewe, nyotewe kubereka ibyo nzi, nyotewe kubazanira abantu batuganiriza ibintu bitandukanye bijyanye n'ubwiza no gutegura. Mbese tube abadamu, abakobwa beza bafite icyerekezo, tubanze twiyiteho ubwacu, ubundi tuzabashe no kwita ku miryango yacu. Wewe wabanje kwitaho mu mutwe wawe, uba umeze neza mu mubiri, umeze neza mu mutima, uba umeze neza, bikakorohera no kwita ku muryango wawe, kwita ku rugo rwawe, kwita kuri buri kimwe cyose. Akazi tukabikora neza, ishuri tukaryiga neza. Byose byose muri rusange. Mbahaye ikaze rero, mbahaye ikaze kuri All Love Sauda. Muze tubane, twige byinshi bitandukanye. Urukundo, urukundo muri rusange rutugote. Ndabashimiye cyane rero. Nishimiye nuko muri buze kunyakira, nubwo ntarabibona, ariko ndizera ndashidikanya ko tuzabana, muri bunyakire neza, bana umunsi ku munsi. Mukore subscribe, share, comment, mubwire uko munyakiriye, mubwire nimba iki kibuga, iyi mihanda nzayishobora. Ariko nzayishobora, ndabyizeye, hamwe namwe, hamwe n'Imana nzabishobora. Mbahaye ikaze rero, ndabakunda cyane. Mbahaye ikaze rero, muze dukomeze tubane, ndabakunda cyane. Bisous.